Sangira twibwira rero. Nitwa Musaniwabo Eugenia. Akagari ka Kavumu umudugudu wa Bamba, umurenge wa Kaduha. Uzwi rero ko ari wowe wanditse indirimbo Ngera. Ni indirimbo ya kera. Iyo ndirimbo wayanditse uti igitekerezo cyo kuyandika cyaturutse. Igitekerezo cyo kuyandika. Kuyihimba. Kuyihimba uko byaje. Kera abantu babaga mu nzu z'ibirenganye ibiti birenganye gutya. Isakaje ibyatsi. Noneho urungano urubyiruko rw'abakobwa rukaba mu mugoroba duteraniye hamwe mu nzu twinyweraga tabi. Noneho byari ibanga kuko uwarinywaga iyo yarangizaga kurinywa yatoraga ibintu kintu cy'igiti gihumura akacyogesha kugira ngo ataza kumvikanisha umwuka w'itabi. Hanyuma tubona abayobozi turebeye mu myenge y'inzu tubona abayobozi itabi ryari rifite umwe ari hwanywa mu gakono k'itabi. Noneho gucanirana amasiri ngo turireke tubona batugezemo ntako turi bubigenze n'abicikijisho ntibabibona ntibanabyumva arashishikara akomeza kunywa arangije nti intimbere Ngera wabaye ute aho ngaho bose bati aye Ngera kuko nabaye kuramaze agakuno kitabara kapfurika munsi yishinge tukari twicayeho abayobozi bumva ayo majwi nta kindi barebye bishimiye ayo majwi barahagarara ryatabi rirahera indirimbo izamuka icyo mu rubyiruko. Uwo yitwaga Ngera uwo wabwiraga uwo urimo utaye Ngera wabaye uwo wari ufite itabi nyine ni umuhanzi ntabwo ari ryo zina rye bwari amarenga ariko barabyakiriye Ngera iraremera agakono k'itabi karagaheriyo abayobozi baranezerwa cyane abatware bazamuka bagendaga basa n'abacunga umutekano ariko ibyo by'imitekano byari bitaraza ariko ndabivuga uko nabibonaga yego umutekano wacu basanze ari uwo kutita ku by'isi ahubwo ari uwo kugenda ngaho gateho gato aba bagufashe mbere Ngera wabaye ute ngera nabaye kuramaze byagenze bite ngo yisubire mu ntebe wayimuhaye Sentore yaravuze ngo ntabwo yayisubiyemo azi ko nyirayo akiriho ngo yayisubiyemo yarayumvise ngo arayikunda ngo arayicuranga ngo ariko nta gahimano yari afite ubwo yisobanuraga imbere y'abamuhanze amaso ku mbyino yabo noneho turebye tubona Sentore arangana n'umwana wanjye bona sinamushyiraho akarumbeti sinamushyiraho akaruru sinanamubabaza pe yavuze ati nazanye amafaranga ngo nsabe imbabazi 50,000 umubyeyi wanjye maze ungirire imbabazi ureke nk'uburenganzira busesuye we kumpiga ndamubwira nti singuhiga kuko ndi umuhanzi n'ubu naguhangira indi kano kanya ariko mwana wanjye ayo mafaranga 50,000 bijyane bikubera impamba dore uri kumwe na bagenzi bawe mushobore kugera hariya mufite ako mutamira wari uri hano mudate wa jada murate ayo mafaranga Ngera yanayagaye atushatse watura ku bushake ariko kuko ntagahata kandi koko wari wayagaye ntayagaye nyine mu kinyabupfura nuko rero Jules SENTORE ati nimudufotore kitegekifa ati nimubafotore ati kuko aho nzakoresha iyo mbyino nkabona ishimwe ati nkabona igihembo sinzibagirwa Ngera nzamwohererezaho agatabi cyangwa se ikigaji baradufotora Jules SENTORE ati kugira ngo umubyeyi yishime ni 200,000 nibafata 100 bari kumwe uko tumeze gutya ati irindi 100 ndamuha nuza azajya kurifatira uronyagirwa.
peke mbega niyo yaguhaye eh narayabikuje warayabikuje nayo ubu 200 mwarayariye kwara kwari gicana tubatanyije eh irindo ririjya wenyine cyane n'iyo n'uko nyine hanyuma yuyumvise bari kuyicuranza umva bimeze bite numva iri mu rwego urundi uzamutse uzamuwe n'umuhanzi nawe mumi hindukire mu buryo bwo guhinduka yarayihinduye mbega numva ari byiza ndabyishimira kuko yabonye indirimbo ashobora guhindura kandi reka mbyishimire turahanga buri gihe ubu dufite imbyino y'ubuyobozi bwiza y'imiyoborere myiza niya polisi dufite indirimbo zose z'ubumwe n'ubwiyunge dufite indirimbo ahubwo itorero ryacu rirazwiye ariko urebye ntabwo twabona uko twemeza neza ko rizwi kuko nta muterankunga twabonye urakoze cyane nta muterankunga twabonye turabona ngo itorero ryacu ritambuke ibyo dukora ibihangano byacu bisohoke urakoze bidasohoka se kuki bidasohoka ntimujya mwegera ubuyobozi se bw'umurenge ngo bibafashe mu bisohoro ahubwo twishimiye ko tubabonye turemeza ko ubu bishobora kuba bizasohoka cyangwa birasohoka reka tubibahe mu bijyanye urakoze cyane murakoze cyane ngera wabaye uteye